Hi guys, mwongeye kwirirwa neza. Nabazaniye dade wacu Kiramani Niyore Niyorite. Ni byiza. Eh? Ni byiza. Baragufunguye. Iyi barafunguye. Wiseka byari ikintu turimo turaburanaho tuje imbere ya kamera kuburana. Itonde akiruka turi kuburanaho tuje imbere hano kamera hano kuburanaho. Ndetse tuje kumubona imbere ya kamera. Yego. Wambwiye ngo umaze imyaka 3 ngo nta mukunzi ufite. Oya, itonde. Nibyo. Nibyo. Impamvu uvuze ngo tuje imbere ya kamera, nimba harimo umuntu ukuzi yakubonye ujya muri geto y'umuhungu. Yesu. Ubyandike. Kujya muri geto y'umuhungu cyane ko magiye. No, okay, sawa. Sawa, uteganya kuzakunda ryari? Uzakundana ryari? Umuntu nyine wanyawe. Nyine urumva rero n'ubura umuntu wanyawe. Mubonye twakundana. Nanjye gutega. Nanjye gutashira 50,000 ku muntu uzakubona ari geto winjiyemo. Oya. Nimbona umuntu wanyawe. 20,000 ku muntu uzabona Benita ari umuhungu bari kumwe basohokanye. Neza gusohokana n'umuntu usobanura gukundana nawe. Bavuze ko nta muhungu murakundana, amaze imyaka tudakundana ngo gukundana n'undi wa kane. Ntabwo dusohoka. Usohokana n'umuhungu ugurije amafaranga y'abahungu rero kurya ikibyi. Nimba oyitonde, nimba usohokana n'abantu ukabona amafaranga ubahereza. Oya, nsohokana n'inshuti zanjye. Inshuti yawe ari umuhungu. N'abakobwa. Mukomere. Inzira y'umusaraba turagukunda. Murakoze. Arakukunda neza. Urukumva? Niba ndamusuhuza. Niba Divina. Divina. Nimba wowe usohokana n'abahungu ukaba utabasha kwishyura. Sohokana n'abahungu nanjye nakishyura bill. Njye usohokana n'umuhungu nyine ukamudakunda mudasize no kumukunda. Uri umucuzi w'ibyinyo. Oya, nasi inshuti. Inshuti ariko inshuti iyo nshuti ujya gusohokana nayo umuhungu. Wowe kwa dusohokanye wowe uradukunda. Muri benshi? Muri benshi. Natwe tuba turi benshi. Okay. Nanjye nihagira umuntu mbona njye n'umujamu. Mwasohotse. Turi babiri. Muri babiri. Twenyine. Mwenyine. Iyo foto ndayikeneye 20,000 uzabona. Kandi icyo gihe wowe uzabona 50,000. Kwanza yakata umushahara wawe. Nta mikino yari. Tubyemera nyemera kamera. Tubyemera yo. Bashimiye foto gatanga 20 byanjye. Nzabakata 50 umushahara. Imyaka 3 none se ubu mpuye nawe. Mpuye nawe nkabona byavamo tugasohoka. Ubundi se kuki umaze imyaka 3 wagira ngo utarabona uwo nyawe. Umuhungu wa nyawe aba ari umeze gute kuri wowe? Nyine umuhungu wankunda akanyitaho. Abo bandi bazo kuba batagukunda se? Wapi? Abishakira umukuri. Naze wajyuba. Ubundi uzapfa kikaribwa n'impungu. Dade umukobwa wawe bucura. Ubundi uzapfa biribwe n'inkoza ni. Oya. Ese uraho utarabitanga n'ubundi. Genda se. Mumufate, mumufate. Mumufate. Baguhungize. Ariko nibyo. Kutariyo waba ufite ibibazo. Koga mujye mwirinda, nka Benita, mugire imyaka 22 mukiri amasugi kuko biragaragara nyine kariyo koko. Uri kubivuga nkaho dade nari. Nese abyigomesha kumva bene yo. Hari ikintu mvuze bari? Ntacyo. Ndavuze bajye bamera nkawe nyine uko bigaragara. Bajye birinda rwose nkawe. Uyu undebye mbona ndiyo. Kandi nawe ubyihamirije. Nakurebye mbona uriyo uko nyine uri wabimbwiye kuri. Mu bigaragara uriyo. Uri isugi koko. Isugi nkawe rwose. Aravuze ngo bajye birinda ababisugi nkawe. Si icyo. Ajye muri akubesha abanyarwanda. Nuko ntabwo turi bo turi kubesha. Nibyo ntabwo babyemera imbere ya kamera nibyo umwana w'umunyarwanda. Negereje umugabo uzashyira mu. Ariko ibikuta bikuzi rwose bagiye ari geto nzi bajyamo bakabaza nk'igikuta. Bakikibaza. Uyu mukobwa itonde. Ari igikuta babaza ngo uyu mukobwa muramuzi. Ikintu cyonyine gishobora kuvuga ni Kereka igikuta ndaraho. Kuko nicyo kinzi. Nta geto wigeze ujyamo. Ntabwo ndarara muri geto. Bita ingumi y'akameme. Navuze kurara cyangwa navuze kuyijyamo. Nta geto wagiyemo. Y'umusore? Tujya nyine? Oya. Be, nta geto wagiyemo. Ntayo. Ngukubita urushyi. Ndi njye. Nyine ngukubita urushyi. Nuzanga narayigiyemo ariko. Nuzanga nyine wayigiyemo. Nawe nagiyemo. Nawe wagiyemo dushete. Bakunda amafaranga. Bavuze bakubita akarabyemera. Bavuze nuza. Cyane. Urabona ko amafaranga ari. Ariko se ari ikintu nakoze. Ndavuze ko ari icyo wakoze se. Ndavuze ko ari icyo wakoze. Ariko ndetse wajya gusura inshuti yarwaye wakora. Bivuze ngo uwo mutipe kugira ngo yigukuremo yabanje kuvuga ko anyinkuremo iki? Contact. Nanjye nzagenda yigengira imodoka. Byakutanye ndayangumana. Byakutanye ndayangumana. Ni ukuri ngiye biragoye. Okay, ni byiza twa turimo turajya testing turebe ko wivamo dusanzwe uriyo koko kandi ni byiza. Komere ku busugi bwawe. Ntegereje ko uzanshingira. Oya niyo utariyo twazagushingira kuko biragoye ko uzagera n'ubundi utarabikoze. Bini bakeye. Kubera iki se birashoboka ahubwo kuki abantu mwese basigaye ariko basigaye bumva. Ni ukuri ko Imana urasanga n'umwana w'imyaka 14 asigaye azi umugabo. Ni ikibazo rero. Urukundo asigaye azi umugabo. Bakobwa twifate. Ntabwo bishoboka. Ibyo ubwira ibintu bidashoboka. Ese ngiye mbishobora. Imbere ya kamera nyine ntabwo. Urabishobora. Turi inyuma yayo. Yego, urabishobora rwose. Ko batakwitaho. Komera. Tuvuga gawe umurandarushye. Abayavuze rega, abayavuze. So guys, so rero mwifate. Ikindi ese Ben ni igiki umusore ashobora gukora kigatuma umwiyumvamo mu buzima bwawe? Umusore unyubaha, umusore wubaha akazi nkora, umusore uha agaciro, se ibyo nkunda nyitaho n'ibyo ntabwo ngoyereka. Nta kindi. Amafaranga nyine nta kindi. Bitekerezemo ndatonga biturushe usanga gihari. Reka mbwire. Nta kindi. Umusore ashobora kunyitaho, unyubaha, ubaha akazi kanjye, unkunda. Nta kindi ndagukubita urushyi. Kudademisa ntakibagiwe wawe. Ntoya nyine cyibuke kandi cy'ingenzi kinakenewe mu buzima bwa buri munsi. Amafaranga. Ndagukubita urushyi. Shaka ikintu nyine kindi cyatuma ukunda umusore ukeneye mu buzima bwawe kandi nyine kigomba kuba kiri muri principles zawe. Dadi banza ukimbwire nyine nese urankubita ntazi n'icyo ari cyo. Okay, nyikubye amane kukubita. Ni numva ari icyo. Okay, nucyemera cyangwa ukacyanga ndankubita. Nucyanga ndankubita. Ugiye kuvuga ikintu ugiye kuvuga ni ikintu buri mukobwa wese. Buri muntu wese, si paka buri mukobwa. Aba agomba kuba afite nyine kugira ngo ajye gushaka. Icyo kintu urakeka ari igiki? Tubwire muri comment. Mujya turebe ko nawe watekereza bitandukanye n'ibyo ndi gutekereza. Ni igiki utavuze? Ni iki Benita atavuze? Itonde, ni iki Benita atavuze kandi akeneye mu buzima bwiwe? Ndabizi ko nkeneye nyine atagifite ndetse namushaka hiki. Ngiye cyo ndi kuvuga si cyo ndi kuvuga. Arambwira icyo kuvuga nawe mbwira icyo ndi kuvuga. Umwuka. Itonde maze ukubite. Umwuka ariko utaranambwira. Ndakubwira nusanga nanjye ndambeshye urarusubiza. Oya tonde. Atonde cyane. Oya dadi. Ukeneye umusore uzakunda Imana ukunda no gusenga. Nibyo sibyo? Nibyo. Uyu mwana yangiritse mu mutwe, ubu byana natangiye kugera. Wangiritse mu mutwe. Muri Yakobo sha. Aza kwa Yakobo. Batagifite ngo naho njya he? Nutekereze ngusubirishamo. Nakwikira umuwa nanavuze cyane abantu bose babakeneye. Ntabwo nagufushiriza. Okay, twakomeje icya kabiri. Buri kibazo yasijyana n'urushyi. Oya. Oya ni. Ubwo se ngiye ndungukira. Ntabwo uzinjiza. Kara kavidoro ndagashobora ndikwinjiza. Nitwe ninjiza. No, birega imvune z'abahanzi, imvune z'aba video z'abavruga. Shukati. Shukati niki? Ni imvune z'abavruga goma. Uyo wizanye. Hatinga. Wizanye twagiye ndagufata. Hani iwacu. Ikibazo cya kabiri. Wizanye, njya kuzanye. Navuye muri ya indije ngo ngufi. Ninjya wakuzanye. Twagiye. Ndashaka kwitahira. Aya basi urushyira umwe wenda rwanyu. Ubwo ni 5. Ubwo mbere waruriye hasigaye ibibazo 4. Ikibazo cya kabiri. Aha. Benita. 1 kwitegura. 2 kwitegura. 3 kwiruka, irukanka. Iruka. Dadi nunyirukanka inyuma. Iruka turebe. Bari mugwiza kamera turebe ko nirukanka. Iruka. Ariko mwemeze. Mwemeze iki? Duziko nagusiga. Twagiye. Cyose nikubise hasi nka hano. Utameneka. Tugenda. Oya utameneka have. Mweru. Utameneka mwara wereke. Ari. Ahubwo utameneka. Okay. So, ikibazo cya kabiri. Uri kumva? Bwa mbere. Wakundana n'abahungu bangahe? Nta muhungu ndakundana nawe. Muri filime cyangwa mu buzima filime ya hema beranye ko tuvuga muri unoze. Nyine muri filime cyangwa mu buzima busanzwe? Mu buzima busanzwe. 10 bangahe? Umwe cyangwa babiri. Nta cyangwa bangahe? Abo nakunze. Mwakundanye. Twakundanye tukajya mu rukundo ari boyfriend girlfriend. Shano. Hadade ndi kukubwira ibintu ukagenda kubeshya. Icya gatatu twasimbutse. Hari uzi? Ntawuzi. Bivuze ngo abandi bose mwakundanye urababeshyaga. Ntabwo nakundanye nawe. Ubu disi bari baho bazi ukagira udufaranga twabo, amafaranga yo kwisigisha umuntu nariye amafaranga. Amafaranga menshi y'umusoro ariye nangahe? Itonde. Nta musoro uransukisha. 1.3. Nta musoro. Okishira amafaranga menshi yagoye nangahe? Nta mafaranga wanjye nakundanye nyiri umwana tukiga muri secondaire gatamo amafaranga. Umukundiraga iki? Kari mwiza. Byose byarakugaburiraga. Yanjyanaga muri kantine. Ngaho umva. Mwajyanaga amabuye? Wajyanaga muri kantine ukishyura. Nyine yakujyanaga muri kantine ukishyura. Ukuntu yanjyanaga nize experine ari duwaye. Yaransohoraga mu kigo nyine bikemera. Siko bitabaga byemeye gusohoka kuko na kantine twagiraga mu kigo. Nibyo ngibyo nyine watahiraga. Watahiraga gusohoka nyine abandi bari kurya. Nese ugasohoka ugiye he? Ngiye kurya. Nta kazi ugiyemo. Mwapfuye iki? Ngewe ni ibihe nyine kumwe umuntu ageraho agakwama. Mwongeye kugira amahirwe yo kubona nawe mwakongera kumukunda kubera iki? Byari ubwana yaranashatse. Ntabwo tubeshye. Umuntu mwiganye ko numara akiri mutoya. Oya yigaga mu gatandatu niga mu wa mbere n'agatandatu. Barakaraka. Wowe ukundana n'abantu bakurusha imyaka ingahe yose? 6 mwa. Wumva uburara bw'ababana. Nari mukuru afite igikuriro. Ufite igikuriro? Ugira ngaho ngo. 24. 2. Nzayikata. Nzayikata. Mu kiganiro cyanjye. Wikata. Hano ni yanjye. Okay, nsaho bazarura imbere bikamera ngo uje kunkoresha ngo interview. Buretse. Oya. Ntazabikate ndeba yazanyishyiraho gukamera. Kera. Ajyaga nshaka umukobwa ashaka kumenya izina rye bansheti. Ntumenye izina rye umukobwa cyangwa se nimero ziwe. Funga. Urarya n'amafaranga. Ngahita nzi. Clarisse. Oya ni kamere. Wapi? Wapi ni gato urakuze. Amakuru ya musaza wawe ameze ate? Nkabanga amafaranga ngoga amahirwe nyine ngasanga amufite. Ameze ate? Aracyakunda gukina umupira. Nyine aho ngo bose 90% bakunda gukina umupira. Nana ngwa kutuntu. Ukamuna ntabwo ngibanyita Clarisse. Wapi ntabwo mbwa ngo hajye bakwita nde? Yataga bimbwira ngiye banyita runaka. Okay. Oh. Okay. Basi manimero za musaza wawe. Byarakemutse. Manimero za musaza wawe. Leta nazihamagara. Uko hari umugore wantekeye umutwe kubera ibyo biboro. Twarahuye tambwira ngo Yesu ngo uko wakuze. Namwameze neza ngo umugabo makuru yo mukuru wawe ngameze neza. Ko mukuru wanjye yarazanye n'abantu benshi ntabwo nari nzi byari. Mukuru ameze neza yi shamana ndamukumva ntambwa shaba batameze sasa bagiye ku ishuri. Ubwo mba nize n'izina rya mbere. Gushango batameze amana. Nana abarambwiye sha ndashaka kuzajya kumusura nyuma nimero ndamwangira sinye njye kumusura ngo nimero za mama muzajyana. Ahetse umwana mbona ari umugore w'umusirimu ndazimo ndazamuka nyizamuka ahita ngo harya ngo batamuri zirindi yitwa nde ngo mana ngo njye nibagirwa izina rye mpita ndimubwira. Aje ahamagara mama ngo ndi umuyobozi wo ku ishuri ngo umwana yaguye muri toilette ngo umwana yase yitwa kana kari njye wabivuze sha. Mama bamukuramo amafaranga. Ni kera ariko. Ni kera iyi nigaga mu wa mbere secondaire. Batamuri muri toilette gute? Muri dushe nyine yiga internat. Byose bihita bimubwira. Kera nanjye nigeze guterura amasafuriya yo mu rugo, kigiye bari kwazanye mu rugo hari habaye irayidi ani bonani. Bonani no turategereza ngo n'irayidi zabe nyaterura nyuma y'irayidi. Noneho nyatiruye. Mura n'abatipe umwe yaraje. Paundi naguze barafu. Zankonje mpita zishira mu masafuriya nica amazi ngera gutya. Nari mfite n'agasiketi. Nashizemo njya kubona umuntu atuzuye nanjye. Rero mwa ibyo byawe si byiza. Ntabwo uza hano imbere ngo hari kompasiyo, hashize imyaka myinshi hari kompasiyo gutya na gutya. Ati ntabwo mbizi. Ntabyo zitekereza neza kandi ahantu impamvu mbikubajije abantu bajya gutanga imiceri, imifuka ya kawunga n'utugari nk'utu ngutu. Kubera ngo niho warabifashe. Ati ntabwo mazi. Ntacyo reka nshaka ukuntu mbaza. Aho yinaze ku ruhande ubwo niko noneho za barafu nyine maze kugira mbona njye mbona nanjye guhana tangira ahamagarika. We mwango bita. Ngize ati uyu nguyu ngarahazi. Ati kandi njye muyobozi waho nyine bari banyohereje banyimuyeyo. Bivaho. Arangije mwese ngo ubundi ngo waje tukajyana kuko nawe umwana mwiza ntaye ngo nkaguheza umufuka w'umuceri nawe kagare gashyashya. Akagare niko kaje imbere. Vuga nuko twagenda nta kibazo tugende. Bara mu mufuka w'umuceri nakundaga umuceri yewe umuceri byatari ubwo vuba mabwiza kundi wa mbere. Bara mu mufuka w'umuceri n'akagare ti ubwo mu masemo y'amasafara mu rutugu nyine afite umutugu ngira n'agaskete gutya. Mbano yenda yambaye turagiye tugeze imbere barangije ko rero kugira ngo mbizere mbashe kuba nawe hanakazi. Nyine mujye mumfasha ko nabonye muri abizera. Reka mbaze ndebe nimba mufite ukwizera kwanyu. Buri wese asiga ibintu bye yari afite asubire hahandi twahuriye yongera agafite ukwizera kwiwe. Baba bateye n'umuntu imiti. Uwa mbere bahita nabisigasigara amafaranga n'ibiki byose. Abaragiye. Agenda turamutegereje yongera agaruka. Ati ntawe kurikira. Basize kakagari n'aya masafuriya. Ibaze ko nabimenye nkigera imbere gatoya nahise ngarura ubwenge. Baba bateye imiti none se ko umuntu akubwira ngo nsigiye telefone yanzanira amafaranga utamuzi ukayimuha. Umva mpita mvuga ni what the fuck ibintu mbyibutse kugaruka masanga bagiye nyibaza abantu ngo bamanutse mwanga birukanga mu gishanga mu bisheke ndamanuka nyirukanga mu ndabona wabonaga basa n'abantu batanga nyine nuza ibyo simbyibuka nawe nakwiba ngo nabonaga ngo cyangwa nabyitaye ibintu bigenda biragenda n'ubundi abateka mutwe nabagurukanye nca mu bisheke ndababura ndabaga mama aranyica akagare kabandi natashye mu rugo bijya babinserereza buri kuti bivuze ngo ibintu byongera bajya bayinserereza na mama yamye ngo nzakina mu filime ngo yobora ariko ubundi uzi ko utarakina filime z'abateka mutwe shaka muri filime narakora nzakina iyo filime kabisa nzanahita abateka mutwe umva abateka mutwe muri Kigali ni benshi ntabyo natashye kugira ngo nzabyumvishe mama. Ibaze ko kubera kubatinya hari n'ukuntu umuntu njya ampamagara ambwira ngo nakazi nkabanza nkamubwira ati banza umbwire abantu tuzakorana. Kubera ko ibaze ngiye ngo nje mu kazi ntazi abantu turi buze gukorana kanya akagafone nitwenda banitwashe bagahita banakugira banamfata ku ngufu. Ese biracyabaho? Ibyo ndabivuze kabuze bagahita banakugira bangira iki bakwiyenza banakunika. Ntabwo ibyo bikibaho rata. Ntabwo ibyo bikibaho. Rero bene ngaho ugira ibibazo nawe mbaze. Wabura ibibazo mbaze. Twakoraga ibintu byose baby use nakubaza iki? Kariyeri yawe turayizi. Nta kintu cyane mutazi. Ibyinshi. Iby'ingenzi warabituganirije uricara ukatuganiriza ukatubwira ukuntu tugomba gukora ukuntu tugomba kwiteza imbere. Ubu ahubwo utaziteza imbere ni ikibazo cye. Turabuye. Saba turabuye vale. Tubaze kwemetse ingahe? 18. Irahagije. Kongeraho yandi wagiye ufasha n'iki? Guys, thank you mwakoze kubana natwe. Dadi wakoze nawe kuma kanya tukaganira no kuza hano kuri seti. Ubwa mbere nje kuri ino seti. Baba bafite vibe Imana ni mu cyaro ndaza kubabereka ahantu namanukiye ambabaje. Nari ngiye gukubita ikibuno hasi. Kuzamuka kari bwo rugamba. Zamuka turebe. Ndizamukana. Ndibuka inzira se. Ndondora kuzamukana ubwo wategereza tuze kuzamukana nimugoroba saa 2. Vale urangiza ku muhanda sibyo? Bye. Bye. Love you. Daddy. Meze bite? Daddy sinzindutse. Oui. Salam. Urakoze. Urakoze. Ndakoze nkoze iki? Turamenya. Yego kandi koko. Ngiye yizanye. Mwita Nyambo. Afite ubukwe mu kwezi Nande se? Sinari ko mwabukoze se? Afite mu diaspora bya nyabyo. Bya nyabyo. Afite mu diaspora. Ari nana sheri mfite mu kwakira. Na? Urabizi mami? Urabizi? Mbafite ubukwe. Ituruki naje rufite. Kuko njye mbafite ubukwe. Ntabwo nari nzi ko ndabimenya. Kwa cyenda. Naje rufite. Kwa cyenda. Arakwihakanye. Mu kwa cyenda. Yaraga gute se kandi yambaye impeta. Niyo mbaza tugiye gukina. Papa ubukwe bukora buri munsi. Ngiye kuguhamagara. Ngiye kukubwira yuko papa kera yampamagaye abwirwa ko agiye kuza. Noneho dupanga uko tuzajya tubigenda tugataga ko tubafunga. Turamwambura fone ubundi nawe tumufunge tubafungira mu kindi. Umuhanzi ukora iki? Mumere ngo yagiye. Wambabariza ukagenda. Nese nagenda umfashe. Mutahusha. Mutahusha. We afite se shawe tukagura. Afite agahinda. Utaje kuri seti. Ayo mu rugo buriya ntabwo ubura ukuntu kwita umuntu rushya. Uzavuga ko nta munsi ubura nakubise umuntu rushya. Ubundi kavuga. Cyane papa kira ya agiye kuza. Agiye kuza. Icyana cy'intare. Ibaze ko kubera kubyara umwana w'ikirara ngo tugiye kubwira papa kira ko tuzamukomagura. Iyo ubyaye umwana w'ikirara ugera ukagendera ku ndimi ze. Yaramu asigaye akora ibishaye gusa. Episode ya kabiri ya mbere Matirede. Izambabarire ko n'inushikinira the devil nizazana ibibazo. None zose nazirenze mbega filimi uzi ko utayihaga. Ariko iteye ubwoba ahubwo wowe uricara ukayireba. Akantu kansekeje ni akantu nzari nareba mu ikariso muda. Mama ntiyayambaye iraguye sha dukore. Zirimo ndakora. Kabiri sare ya mbere. Gusa biri buvemo hano. Biraguye. Njyewe ibintu narara nsimbuka. Mani wowe ubona uzi ko nsigaye mbona Fabiola nkabonamo the devil. Fabiola. Dore mbese. Dore mbese. Dade we ntabwo utinya imvura. Ntabwo uri ifu. Aha ni muri Kigali? Ntabwo ari muri Kigali. Twagiye mu ntara. Mwiriwe. Twifotoje iki? Oya, arimo bitanu. Akira. Jimmy buzana. Papa kuri phone cash. Ku izina ry'Imana umpa bitanu cash ndayimo ndarahiye. Ndarahiye. Oya kurase hano. Umpa bitanu. Ufite bitanu cash yanize. Umpa bitanu cash ndayimo. Muri nayo bakira. Yamuheza akagutema. Tahera. Oya. Anyita mu gikapu ruguru. Ufite se bitanu kweho zero. Oya se izo ngiye nshaka bitanu. Uzi ko abakinnyi ushobora kubazengurukamo kuri phone. Mana mfasha rwose. Mana mfasha umupira. Nyambo. Ya. Uzi umuntu twacanyemo. Tugiye mu rugo. Nari zaso. Kingi ibanze fate nayo tugiye kubiteka igena. Bwa mbere umaze kanyambara gushira. Iryo niyo. Niyo mpamvu. Warayi nabihano aribwo bwa mbere nyamba bushira. Umutindi. Uretse nahejeje. Ubugome kayiteranye. Ntabwo birangiye. Yes. Mana ndi kureba sabuni ngiye gute nyiterura. Abanyarwanda muraba kubita ikintu ngo uheze. Ntabwo bibaho. Agira ihangana. Miliyoni. 1600. Nyambo nicaye hano nyabuneka wibuke ko ndi hano. Ahantu yavuye. Amenyo y'intare. Aba yambura umukire. Siko ari umuntu tuzi afite 16. Telefone yananiye kuyigurira. Siko nari nzi ko ari amatara abiri. Nako ari kamera ebyiri. 16 Pro Maxis. Maxis. Yego Nyambo. Yego. Turi kugana twakatiye ibumoso. Oya, ni uruganda rwa Kiramani Empire. Ni rwo rusigaye rukora amatelefone. None after 16 ari uruganda rwiwe. Telefone Nyambo afite nzayitunga 2040. We komeza turi kuvugana kwa. Komeza utambike. Kera najyaga babaza impamvu natunga iPhone nkababwira nti ntabwo nzikunda kandi nta bushobozi. Mama kuza kukumva. Hari akagoti kaba haparitse ikamyo. Ngiye ngo moto imyorohereze. Igihe nadashaka imodoka kumbi. Ubu bamuherekeye kwa kuri moto. Ariko for sure nawe numva nyine nabishaka. Nuko ko nagafite amafaranga nawe gafite ubushobozi. Nukuri. Yagafite ubushobozi bwo kwigura ariko nyine nkumva kurekura amafaranga yanjye ngo ngure imodoka. Wabakurikiranye n'abantu bazifite ukora ku birajyamo. Imodoka. Sinzi niba nzongera no kuyigura. Noneho yoramu mu mabere ya nyina. Ntiwamuzi. Nuko nyine itarebye. Turiho umuntu muri gukora bidi. Ngo mbivuge? Ngo niparitse? Kabisene ya mbere. Nanjye nicaye hano dada. Ngo ningira gutya nuhumbye. Nuko ari kureba hirya. Nakureba. Mwegere neza. Mama niyora nigiye. Afite byinshi byamuteye amaso. Ayatse Sikomba mi. Rako na. Mara imbaraga ni nyinshi sawundi. Mubwiza. Ukigira gutya. Ntabwo nabijya ko ari ubuzima gutunguza gutya. Ntabwo twagiye. Okay. Wahumije kane. Sha bireke ni ukuri. Si ibyawe. Ah, ya no. Si ibyawe pe. Telling the flowers. I sip of flowers. Mwita neza. Muri aha ariko. Ikizungerezi cyo mu Rwanda kicaranye n'ikindi kizungerezi kicaranye n'umusitari nakoze ngufana amazi yambaye ekuteri uriya bakamwita Niyore. Yaramutse yakubishije yambona n'uburyo barabizi. Ndamureba wumva aransekeje. Ende gusetsa. Ngo ndamubwira nakuze mufana kugira ngo ati yo disi urakuze nawe tera imbere. Ariko Nyambo akurusha imyaka 11. Ego. Nyambo ndamutse. We sha. Wowe reba hano reba isura. Reba kandi umuntu ugafata nkagaterura nkajugunya. Iki? Yapfuye noneho mama niyo. Next. Pa! Next, yabaye next. Cyakoze abara. Kagasokoshino kanyu. Kacu. Turakabahaye. Nambatanye kugira imishiha. Ugiye gutahanye. Ibyo bakigira byose. Murazitahana. Sound man. Sesta ranjye namubumba kuri seti. Kabisa ni ya mbere. Batumba bagatumba. Mani kuratoromesha rero ntabwo ntabwo nyinshi buri tutakora. Reka banze kwita buri muntu inkweto. Oya pe. Mabuja yishimye. Twagiye kabisa ni ya mbere. Niyo jya nayica. Ntabwo yaguduka iyi boy ibikomeye. Uzi ikurura ikamyo. Ikurura ikamyo. Ariko icyo kinyarwanda igikuye. Ni imvura se. Ukoze mu mapera. Ikamyo ikamyo. Itirikata imbere ugaruke iruhande rwayo. Yica imbere kabisa. Sinjye muntu utakubajije cyane hano hantu. Ari ubwa mbere maje. Ntabwo nabashije cyane. Muparika kuri botike yanjye. Motari ahantu byihuta motari yahahaze. Iki gisura uri gushyira muri kamera yanjye ibaye nyinshi. Noneho kandi kuba ibaye nyinshi njyewe mukomeza gafata ukagira ngo iyanjye ni zose. Ntabwo nkuramo amajwi. Reka reka. Karame. Ntabwo yaza kumfata. Do. Ntabwo byaje kuboneka sha. Ayitsindiye. Ayitsindiye? Kira uras yes. Ibyo ni ibiki? Ibi ni ibiki? Daddy, ibi ni ibiki? Ni amata irimo, ni amata arimo. Ndabikemanga. Ibi ni ibiki? Iyi ni puturi ni yande ni imwe niyo yanywaga kugira ngo yemeze nyamba. Afite imyaka mike koko. Mwishuri biga puturi. Mwishuri mwigeze mwiga puturi. Puturi. Puturi ni icyo ubonye. Si ibi mwanywaga nyambo. Si ibi mwanywaga. Yanyweye ikinini. Nta muntu usobanuye. Ntabwo puturi rega nyizi numvisha ari ubivuga. Arabisobanura ngo ni bya bindi bakoresheje. Bimwe bakoresheje. Ubiwe n'iki? Ntabwo nkuze mane oya witangira nawe rero kuzana ibyo bintu nk'ibyo ngenda cyari umwana. Daddy, puturi ni iki sobanura umukobwa wawe? Umwana w'i Kigali si umwana w'i Kigali bisobanuye iki? Ngone nongo ni puturi. Ni puturi. Mbese ubunyambo naragakubita kasomyeho. Araba nk'aba bagore bavuze babanaga bakanywa ibinini byo gutera akabariro. Kandi mbona usa n'umuntu ubinywa. Imbaraga zonyine mfite ubwo najya kongeraho izindi zindi. Cyangwa kandi nihumurije wo gusa. Yari Ramuwe abagore banyweye inuza ngo kugira ngo bemeze umugabo nyine baze kurushanwa byarangiye bagiye kwa muganga. Bamene nimero ya MTN yashyireho azamamagaye kwe Miami. Mudukunde ubwo kanza kubashaka. Murashaka uko tuzatwakora. Neri official. Ujya kuri Neri nyine. Kandi mujye murandeba kuri filime nyine amanyereka meterese. Kabisa ni nziza. Ariko ubusana uziko ubusana wa meterese. Uko buri uko twaprodinze mujye mukora subscribe buri video uko igiye muyikora. Igosha. Meterese. Hiri. Chaka ukuwa kujitwa meterese. Chaka kujitwa meterese. Yeee meterese. Meterese wiramba. Yura. Saa sita. Yambi. Hello. Hello. Yambi. Yambi. Abakobwa bafite nyashi. Nyashi. Buriya nyashi. Nyashi ni ibiki badusobanurira? Uraza televiziyo za kera zifite ibirombe. Imvura yahise none. Iriya ni nyashi. Iyi ngiyi ni nyashi. Iyi ni nyashi. Ifite nyashi. Ese ubwo gacomotse kira? Ese ikoresha ni yawe. Ese kuki uri mabuja? Uri umukinnyi. Mabuja mvugiye. Hano uri New York. Mabuja mvuga ngo ndeka kira. Haguruka. Reka mabuja gataza turahemba. Ndamusira 19. Nuko baba tugiye guhembwa. 70 iki? Oya ntago ngiye ndi kuvuga ku byanjye ndi kuvuga ko uzampemba. We niba utaza kuri siteti yacu bisobanuye ko tudakora. Nari ngiye kuzana itiko. Ko wicaye mu cyobo. Wasunitse iyo ntebe ikegera. Oya gumaho usunike iyo ntebe. Wayeretse kuriya. Oya se. Wahagurutse koko. Shakira. Kira. Mbonye akavideo reba ukuntu bakubitamo inoze igahita iza vuba vuba. Uri kubibona none urebe ubu yazanye sinakisi. Noneho mpise ntekereza. Ariko ye ntabwo ari nyambonyabitare pe. Mbese mvuze iki? Mama Niyori, Mama Niyori. Ni Mama Niyori uriya si wa muntu uri kurangira. Si wa muntu uri kurangira. Yego. Si wa mwita. Wakabaye waramusize. Shaka kumuhereza shawo. Wambaye nimero ya MTN. Manimero ya MTN nkwishyure. Cyangwa irangi. Yime kuri message mbe n'amazina. Oya nashyizemo utuntu duke. Oya uze kuyireba ifite iminota mike ya 16 kandi nta kintu mba nabanje kuyireba. Nta n'abantu benshi bashyizemo. Ibaze ko ari ese bimeze bite? Sinje kubasura kuri seti yanyu. Reka mbere ukuntu yambaye mu gashara. Mu gashara se nambaye gutya. Ugatinyuka ukaza mu gashara wambaye gutya. Nambaye ne? Nakuza nambaye de. See the outfit. Agapfukamunwa nakiki. Naje kuri motari kw'ivombe. Ugenda kw'ivombe rero mu. Oye, kantu gayikwiye. Ivi. Tubwire. Nkubwire rero wese kari umwana. Ceceka batubwire. Reka mbwe, ibaze ko tuziranye. Umwana napfunishije umuntu. Yarwaye grippe. Sharabeshya anzi wenda ndi mutonya kandi nawe yari muto. Ari inzobe muri quartier twamubonaga tukavuga ati niwe mugomba. Ariko asa nk'abarabu n'abashize. Ngaho mbanyiriza. Kumbi ariko hari ukuntu yajyaga kumbwira. Namukubwiye iki? Urumva? Yambwira ngo Gahima. Kuko mama we ni mama wanjye. Ejo ndi kuvugana na Edoyize. Mu rugo iwabo ni mu rugo nyine najyagayo abana tukabasohora tukaganira n'abantu bakuru. Nawe yari mutonya, nawe wari mutoya. Yari muto gute? Ese crush yarashize se? Urabyibuka? Najyaga njya gusenga kubera ngiye kura mu ngo. Najyaga za gusenga nayoboye nabwirije. Ibaze kuri kugusha abantu. Ibaze ko wabwirizaga. Kuki utakibwiriza? Ndabikora. Mana wari ufite amavuta. N'ubu arahari. Usigaye ubwiriza muri filime? Bano bose. Ese uko wowe udakora filime yawe? Niyo rero bamaze gukina. Urumva ugomba kunama kuko ugomba gutaha. Sida ko duheruka warananutse iyindi. None ubu bari kuzimutama. Bare ngamumene. Mumene. Uburyo wumva nkubita. Wakora iki? Nashyire ku ive amuvune. Bye. Yezu kurinde. Sara ni yayifashe n'ubundi. Toshaka za upload. Ako daddy. Shaka amasaha. Shaka amasaha mbe monetize. Ngo turi bariye? Gira ca n'umunyarwanda. Gira ca n'umunyarwanda. Arabambo baganira. Iyo baganira bareka babwira ko twiragiye kuzaza makeriwe. Bikerekana marike dukoresha mwana. Reba ikirere bigiho ahantu kigeze. Bisa neza ko. Mwayijyamo. Uyu nguyu niwe CEO Boss Ready. Niwe nyiri ino channel. Aha ngaha tukaba turi mu Gasharu kwa Makuza niho dukinira. Oya. Aha ni kwa Kira. Aha ni kwa Kira. Oya ni kwa Niyori. Bakareka. Kira yaba i Kigali. Siko ari ibyo. Ukaba uyu ni Yves umurozi. Umurozi. Ukore subscribe kuri Neri. Buri uko bazaba uploading. Mujye munasharinga. Muhereze n'abandi bantu bose. Nk'izi video wazisharinga. Dore Gahima dore ari guhimana mu bigori. Komeza intro. Bayisharinga shabo kuri yasharingwa mu biki. Washaringa mu biki? Ni abakunzi nibo bayireba ntago bava banayisharinge mu bandi bakunzi. Bayisharinge bande bayireba. Mu bandi bakunzi ako se kurwaye. Abakunzi bo babayirebye. Abo bandi rero sha bayirebe. Ni iki kirimo cyatuma bayireba? Harimo njyewe, harimo Kira, harimo mama ni wowe ndeze. We CEO. Uzinya amatara. Hano nyuma yo gufungurwa kwawe. Umuntu yifite yarayibitse paka. 13 sere ya mbere. Ariko akana wari ufite n'ubwoko ki? Agaki? Record. Yes. 13 sere ya mbere. Bare. Wababare tugakora. Ex. Wave muzawe mwa. Manuka hano. 13 sene ya mbere. 13 sene ya mbere. Action. Ibirebire vale. Baramfata ibishokora. Ko twajyana nyambwiye iki? Cyo nabi navuye sita nabi. Cucu cyawe. Oya nibyo. None ngo nanjye naneyemo. Niyo turaje tujya gukora kubara turaje. Tadi. Ikintu tubwira. Nyambara wa kiri hano nawe. Uki. Ikintu tubwira. Ikintu tubwira. Nta kintu wabwira abakunzi bacu. Turabakunda. Amba uyu munsi hari imodoka zingahe ngo numve iyo ndi butahemo. Ucagure. Ntabwo ndagenda n'umukara. Umukara ntayaje. Nganabonye mpaparitse imwe. Dadi ko nta modoka yawe nabonye. Ese. Yego. Ko nta modoka ngira. Mana yanjye. Yatubwije kuri mugabo. Naramenyereye. Twe twaramenyereye akarifti, ubu iyi ndwara uzayidukiza. Bazi dadi jya uyikodesha. Urabona imodoka zikodesha 30,000. Washobora na essence kuri 40. 41,200 ku kwezi. Azi ko imodoka ari urundi rwo gukora ukaze. N'urwo kwa minisitiri mu. Ngatirama cyane. Imodoka yanjye wazagura ryari? Imodoka. Akuri igikara. Uzi ko dada ahita ab'inzobe? Oya turebe. Kandi ari muri video uzabibona. Oya. Koko uzabibona. Oya tuvugishe ukuri. Si buri kubibona. None ndi igikara. Aya. Yes we dada ahita ab'inzobe. Uzagiye kubona ko nangeze kure. Ugiye kubona. Mba muri igikara mu. None se ntabwo ubibona hano hano. None ntabwo ubibona. Kandi n'udufaranga cyakora. N'udufaranga. Tuzagure mukorogo. Oya nta bya mukorogo ahubwo mu ntera inkunga urumva wambwa njye neza. Ese si ukora filime yawe? Si ukora filime? Kujya muri ino minsi bibaye kiyamarira muri filime. Ahubwo se shaka gutura kubwira ngo twari twe. Ntuge ntabwo ufata amafaranga muri filime urabanza ukayabika ukayakoteza. Nana ikibazo no ubonye filime, 50 ubonye filime, turasaba ubonye filime. Ahubwo agahinda mfite nako kazi. Ka cya kibazo mwana. N'ubuse nayibona. Na ibaze kuvuze gahoro. Chone barayikwibye. Nawe yanyibye ahubwo yanze kuva muri phone nyine yagize. Agiye ugakoresha ya phone yawe. Ya phone yanjye sinarayiriye kugira ngo nguriye. Urumva mama. Katurebe iyo waguze, katurebe iyo waguze. Twereke. Ure phone Samsung. Wagurishije iyihe? Mwana ubwo tuzabigenza gute? Ndabwiza ko noneho kano kanya mfite stress. Nubundi aho kugira ngo uyigire wakoresha wagira amafaranga agira. Nzi phone yawe mense bigenze bite? Twari tumaze gusutinga kwa ko nukuramo gutya n'undi bisanzwe ugiye nko kureba n'intuze igize sinzi umuja wankomye ibiramanutse itimanza ko irya karo ryo kwa makizirungu itewe uburera. Ese dadi tubwire umerita gute kuba Niyore no kuba Kiramani? Bisanzwe ko barabimenyeye. Niyore atandukanye na Kiramani cyane cyane. Byako biravuna. Biravuna. Urabona ko binsaba gutekereza. Ntabwo ujya wibagirwa ngo uhite ukina uri Kiramani kandi ari gukina uri Niyore. Oya. Nose nabikina gute kuko Kiramani yaje ahubwo ari igihe mba nshaka kwigana ko Kiramani akina. Ugasanga wakinnye wowe n'uwundi. Byose ari wowe. Kiramani ndamukumbuye. Kiramani ndamukumbuye. Yigeze kuzana amafaranga. Maze kumuha amafaranga ubu dushaka kuyakuramo agashinga. Yariye. Maze uburyo nayariye nayizanahereye. Nanjye ntayo bampaye. Ageze mu gashara. Cyagiye ari ibihaha by'uko nakubiswe. Nakoze ikiganiro ndimo nazunguza ishanete gutya. Arangara mutipe mu kanishinga arimo arareba video arangiza atabwira mugenzi w'inshuti yanjye. Uswe ngo yarakinye mwana ngo ashanete afite ntabwo izumva 70 ngo yakina. Mugenda ayifite. Tugegereza umutima. Uraho 70. Kare wari uri kwitangira kuri 5. Nabuze umurima 5 nyamwe. Ngenda ibiguhereza havuyemo. Ndashaka 5. Ni original. Ngereka umuhe 5 havuyeho 0. Utavuyeho. Atari kuri telefone mu ntoki. Ngewe ndayaguha. Data. Aya niyo ngiye kumuha. Daddy thanks. Mashanete. Havuyemo bitya. Ibaze ko mwabuze 5 ngo mbaheze. Ubu 0 imwe ivuyeho biteye ikibazo. Ibaze 5 kaze ngo kubera amafaranga arimo hano. Kamaye kwirwaza. Ubuze se ikintu urya kuri dade? Ndahiye nyine. Ndahiye. Ntukareme igishoro cyane. Nomeza aya ngaya y'inzu. Ashobora guhura nako mu nzira, ariko yakunze umwana utazi ibintu. Umwaka uhura nako mu nzira. Bakaguhereza 10,000. Ahubwo ntabwo wamenya original Sarja. Imeze nk'ishanete nambaye. Akanjye ariko oya niyanjye nayo ni gato ariko urabona ko kagira. Yewe uranaremereye. Ubu ushobora kuyigurisha mu nyuma cyangwa umuntu akayikwiba akayigurisha. 15 bibiri kuri ba bazunguzayi bacuruza amashanete. Wagasiga ukaba yagatora amafaranga menshi wumva baguha ukahita ugatanga nyine bitewe nuko nta makuru ufite nangahe. Ibaze ko ngiye mpuye nako ntagatoragura. Natekereza ko mutagiye kure ari ibuye ry'agasogeye njyaga nicaraho ntazi ko ari ryitwa ibuye cyari ry'agasegereti turyicaraho turiryarizaho umuhoro. Gasegereti se barayigurisha? Turiryarizaho umuhoro. Muri ya Valence irababaje. Barafite ibuye rya gasegereti sha baricyarizaho umuhoro. Gasegereti iragurishwa? Urumuri rwabaye ruke. Ndari no gufata. Budega. Udakora muri kamera. N'amaguru nabuze moto nananiwe. Mana yanjye we. Rwose ni content.